nanga ari ubwo nshaka kugira abandi bantu bo ku ruhande bishimira kubera ko ninjye wihitiramo ibintu byanjye n'inzira biza kunyuramo kugira ngo nze kugaragara gutya cyangwa nze gukora ibi ngibi mu buryo uheruka gukora mu musatsi byari gukarabamo every day ndabikora ni inzira nge nifatiye ubwanjye kandi nanga ari inzira mbi nanone wabonye izuba tariki zingahe nabonye izuba nka kubeshya reka nkubwiye nabonye izuba kuri tariki 10 z'ukwa 26 ariko nkweretse nanga umuntu yanjye wakumirwa mu buryo bwose nshoboye mu bushobozi bwanjye bwari bwose naba mfite muri icyo gihe nafasha buri muntu wese wigeze wumva ko impano yanjye itazamfira ubusa. Icya kabiri nakwereka buri muntu wese ko mbahesheje ishema hano mu mujyi wa Musanze ntabaye ikintu mu Mana. Hari igihe umuntu aba umusitari, hari n'umusani wo hano i Musanze wabikoze, ndababara ariko sinamuvuga. Alright, twongeye tubasuze kandi tubifuriza amahoro y'Imana. Ni Mr. Google nkuko bisanzwe kuri Iris Rwanda TV. Subscribe, like, share na comment amakuru n'ibiganiro byacu ndetse na filime bikomeza kukugeraho ku gihe. Turi kumwe n'umusore yaragiye aterura amazina y'abandi bantu arayitirira. Afata umusatsi wa kibonge arawihereza. Afata style nkiye arayihereza, cyakora yambaye inkweto nziza ariko y'abana. Kaye mwise umusore umeze mute? Tumeze fresh. Niko navutse nito. Navutse nito na mare. Umeze mute? Tumeze fresh. Cyane. Ko witonze cyane. Simbi gusobanura nge navutse nito, nzibaze ko mvuka ntanarise. Bizi gute? Mani ngewe nduweje ubundi nyine tu. Kamera zariho tu ngewe ubanza ari nanjye wababwiye ngo baze gufilima ibiri buze kuhabera. Wavutse ku ngoma yandi? Yituriho. Yituriho. Niyo President His Excellency Paul Kagame. Wavuze mu Kinyarwanda ko nta Cyongereza uzi? Nyakubahwa Perezida. His Excellency bivuye mu Kinyarwanda niki? His Excellency nyiricyubahiro Paul Kagame. Yeah. Twagiye n'umukinnyi wa filime, akaba umukomediye, akaba n'umuhanzi, muzi ari umuraperi ariko mwaje kubivamo. Byagenze bite? Yeah. Nyine urabizi muri ubuzima turimo umuntu niwe wifatira imyanzuro. Ya bitewe nyine n'igihe agezemo n'uburyo abona ibintu. Injyana ziriho zo gukora ni nyinshi pe, kandi inyinshi ishobora gusanga hari abahanzi baba bakora injyana ugasanga zose barazishoboye, sibyo? Ahubwo ureba ifite agaciro kurusha izindi ndetse niyakuzamura kurusha izindi, yatuma uzamuka vuba nyine tu. Ya mbere nakoraga old school hip hop, injyana ya hip hop. Hip hop ni old school? Yeah. Igo mutubwire. Hip hop ni old school? Atanye kudutubura. Okay, tubanze muri comedy. Ubwo twinjiye muri comedy. Wakoraga old school ari hip hop. Twagiye na old school wakoze bwa mbere. Nakoze bwa mbere. Turimbira gace gace. Okay. Mbona mpora niruka mu mayira ntazi neza aho nza kugarukira. Iyi si turi miriruka koko ntango wabimenya wowe byukiri inkoko. Mindset yawe ipanze fo ntango wabimenya kuko ufite umwijuto. Nje ubusimperuka nagakweto nibagiwe inzira zijya kuri goyiko kuko street ni karaga ni hurizo ndimo nabimenye kera burya ibyisi si imikino ndisaranga nta kuruhuka nta gutera kuka no kuryama sinduhuka nayo umunyabyaha no sinzi icyaha sinirara ku kindi mu byago mpora nirema agatima k'igihe kizagera Imana y'imihanda nanjye rwose kakajati rwa gusabira agatsindwa kubibona. So fresh and clean life nziza ntinga dream ibimbaho mu buzima intare y'inkazi. Please beat komeza ujye umpora hafi mu buzima bwanjye urimo ntango ngira fi nge ndi umufasi mu bafasi nshaka kugira ngo mwumve iyi vasi abafasi mu bafasi nshaka kugira ngo bumve iyi vasi yama.
iyo ntabwo ari old school abaduteze amatwi baze kutubwira neza ni old school. uzi igihe hip hop yaziye I'm not sure. uzi icyo bita old school Old school nyine ndayizi nyine tuniyo njyana ngiye naririmbye. ibisobanuro bya old school nya urebye old school nta busobanuro bwinshi nyifiteho. Usibye ko icyo navuga nyine ati n'ubwoko bw'injyana ya kera yaje guhindurwa uburyo ubu ngubu iririmbwa nyine iyo ushobora kuyiririmba ubu ngubu ariko ikaba ititwa old school bitewe n'uburyo yahindutsemo nyine nkuko nabivuze ni ya kera ntabwo ari ubu ngubu. Iyo niyo old school niko hagati ya filime comedy no kuririmba niyo mpano wibonamo. Impano nge nibonamo na niyumvamo kurusha izindi ni ukuririmba, ni nabyo nkunda kurusha ibindi byose. Niye ndirimbo y'Imana yakubayemo igihe kinini ukunda? Yanjye yambayemo igihe kinini ukayumva ukumvira gufasha. Ni indirimbo yitwa Umbereye Maso ya Bigize Gentil. Okay. Yeah. Mpura na byinshi bimbuza gukora ubushake bwawe Mana, ubushake bwawe ngambirira buri munsi gukora ibyiza, ariko ibyo ngambiriye ntabari ibyo nkora. Umwanzi wanjye ahora antera ngateshuka inzira zawe, nagambira gukora ibyiza ibibi bikanze imbere. Uririmbe muri doze ya kangahe? Ntango nabimenye. Izo style za doze na za cyo aricyo bita do mi fa so C D L ala gutyo ukazamuka mu majwi. Ndirimbiye muri do. Man, nyine kuriya izo staff twarazize kera baravuga ngo do re mi fa, urukumva rero yahereye hasi kandi nge nabyumvishe nango naririmbiye hejuru. Rero iyo ngiyi iri hasi aho ngaho bunini ho hanjye. Ninde muntu wagushutse ngushishe imisatsi imeze gutyo? Wanshutse uzise njewe ntango ubuzima bwanjye bugendera kubw'abandi bantu. Nta muntu waza ngo nshuke ngo kora ibi ngibi ngo kugira uze kugaragara gutya, wapi. Ngiye nkora ibintu byanjye ku giti cyanjye, uburyo ngiye ngaragara nibwo nishimiye, ntanga ari ubwo nshaka kugira abandi bantu bo ku ruhande bishimira. Kubera ko ninjye wihitiramo ibintu byanjye n'inzira biza kunyuramo kugira ngo nze kugaragara gutya cyangwa nze gukora ibi ngibi mu buryo bwo gukora mu musatsi byari gukarabamo every day ndabikora. Every day ngiye nkaraba. Utwara iminota ingahe kugira ngo umusatsi wawe wumuke? Iminota kumuka pana gukaraba. Maze kuwukaraba kugira wumuke. Kugira wumuke rero ngewe ntabwo ndi no stress. Iyo ndangije gukaraba mpita ngenda ubwo nkahita mfata gasume nkahita nkozamo, uri kumva ni amazi atashiramo ngiye pfa kumva ko nyine umusatsi ntagiye utose. Ubundi nkahita njya mu muhanda rya zuba nyine tu bikabinkorera fresh. Ntabwo ngiye njya ntegereza ngo umusatsi wume mbona kurya tabata. Kanta tuyizi ku bakobwa kubera iki witereshejemo black hair? Ntabwo ari kanta ze kureba neza. Black hair iyo bayita black shampoo nashyizemo ntabwo ari black. Ubwo ni kimwe ngenzi black shampoo. Rero izo black hair sinzi kabisa. Shampoo ni iki? Shampoo ubundi ngiye ukuntu nyizi ni ubwoko bw'isabune, uri kumva? Oya umbajije shampoo ntabwo umbajije black shampoo. Shampoo ni ubwoko bw'isabune bakoresha bakaraba mu mutwe. Iyo niyo shampoo niko nyiza. Kandi ikindi ntabwo nari bujye gucukumbura ibijyanye na shampoo kandi nari umuntu w'umukwaferi n'ibiki byose. Twigurukire kuririmba bikomora kuri nde mu muryango wawe? Mu muryango wacu ntakubeshye nta n'uwigeze abitekereza. Oya ntabwo nayobye. Erega inzira zose zigenda zivuka ntago ari uko ziba zarahoze aho hantu zavutse. Rero ngewe buri muntu wese mu muryango aba afite kwishakira inzira agacaha cyangwa agakomeza mu nzira y'umuryango. Ibyo byose ni umuntu bihitamo. Rero ngewe umuryango wanjye kuba utararirimbye ntibisobanuye ko nge ntaba umuririmbye. Rero ngewe
kujya mu nzira yo kuvuga ati ngiye nzaba umuhanzi ni inzira nge nifatiye ubwanjye kandi nanga ari inzira mbi nanone. Wabonye izuba tariki zingahe? Nabonye izuba ntakubeshye reka nkubwiye, nabonye izuba kuri tariki 10 z'ukwa 26 ariko nkweretse nanga muntu yanjye wakumirwa. Muwe mwaka? Mu 2002. Imyaka 20. Yego. Twagiye. Amatwi agira ute? Amatwi arumva. Amazuru? Arahumurirwa. Amaso? Arareba. Umunwa? Uravuga. Ukanarya. Ururimi mbo. Iyo ugeze ku ndimi rero ubwo ngaho nakubyara icyongereza bijyanye ururimi rwo mwambwiye man ururimi oya okay ururimi man nabwo nabivuga ururimi ruratestinga ururimi ruratestinga rwumviriza ibiryohereye n'ibishari ngo se rwo sururimi birangiye bivuze mu cyongereza byose nabisobanura no mu kinyarwanda abanyarwanda babyo. Uki umwana ugeze kuko amenyo uzikaritse nakuriye nakuntu atari buku ariko ntabwo byari bikabije ibaze karitse na n'ubu ngubu utansanga mu kumanwa ari gukuka amenyo hari no kuyakura. Ikintu bagukoreye bwa mbere ni iki? Ntakubeshye oya nakutse amenyo kubera ko ngiye karitse impamvu mbuze ngo iri hatari ntabwo ngiye nakunze kuyikuriramo nyirirwamo cyane kubera ko nabitinya kuko yari karitse wabonaga ituje tu ukajya kumva amabuye yaragurutse. Niyo mpamvu rero navuga ngo narakutse amenyo ariko ntabwo bankuye amenyo. Abantu mbyutse ko turi kuri Centre Pastoral Notre Dame do Fatima, turi kumwe na Bosco Design acuriza muri Goyiko, turi kumwe na Teacher Shop nawe yambika abakobwa muri Goyiko muri gatanu, turi kumwe na Repair Restaurant, ni restaurant nziza igabura neza no mu mujyi rwagati wa Musanze hafi na ADPR Muhoza. Kuri kamera turi kumwe na Cyungura Mutware Magnifique ahita sekana umusore upima ibiro 80 ukuntu mubona mbyibushye kuri kamera ngo mukuriyo 3 ni 83 mwe ndakira umuntu bangana ndaza kumubereka umuntu bangana yambaye agapira kagiye gusa n'umuhondo niki kanitso 10-18 ndacyari kumwe n'umukomedie twagiye n'umurwenya ninda kubye ngo uzakine comedy ubundi umuntu wambye wabigiyemo kubera guhaha wabigiyemo kubera impano. Jewe impano yabyo nyiyumvamo ariko ntabwo ari cyane ntabwo nyiyumvamo cyane abivuze neza ni inzara oya ntabwo ari inzara man ntabwo ari inzara oya ngiye ubundi urebye ndana kamera nyine tu ndi umukameza utarakamejije cyane kubera ko nta zina bifitemo sibyo ariko ndakamera nyine tu rero street hari ukuntu abapeti baba nyine baza ukabakorera utuvideo bakina comedy bakora indirimbo bakora ibiki ibyo ngibyo nyine tu ndabikora ariko niyo mpamvu ituma nanjye nyine turi sometime iyo bagiye gukina bamwe bananyiyambaza sibyo nanjye ngavuga ati okay uyu munsi ndaza dukinane comedy tugakina na comedy ubundi nabona ibintu byo gukina comedy n'ibiki byose nabyo bifite inzira yabyerega ukavuga uti okay ejo bundi umuntu yanakina na filime cyangwa se umuntu yashakira hose aho afatishije hakaba. Jena tugiye kwactingana uri papa wanjye ndi umwana wawe ntashe nijoro natinze cameraman ni na director akaba n'umwanditsi wa filime aratubwira action dutangire hagiye gushya okay oya ntabwo ndashaka ko ntari mwene muhurutu ruse ya ntabwo ndi mwene nushaka kuvuga action tutaratanye 3 2 1 action musore wanjye akaba aratashe urahageze ndakubona none se ubu tujye mu bintu byinshi cyangwa uri bunsobanure nanyuze kuri wa musore twigana wahanyuze se ari ndo hakunyujije oya yasita yari gutaha sitara mano yasita bari wowe uvunika papa njye watashe umucumbagize mufashe mu biganza umucumbagisha ubu si y'ubudari byari bugende bite yari bupfe ngereka nkubwire man sibyo nuko ubona ko ngundi papa wawe
nanjye ubuzima nk'ubwo ngubwo nabunyuzemo uri kumva Umubwiye mani. oya rero ndumuviye wasaze reka nkubwire ababyeyi b'ubu turabasa nako oya turabasazi da nose reka nkubwire nurahura n'umuviye warakaye ewa numva ari kuganira n'igipeti cye nkaho wagiraho ubwo bose nabavi ahubwo wumbereye umwana uyambereye umwana ubu niyo kubwiye mani ndi umuviye wawe uba ugomba kubyuma nk'ibintu bisanzwe none se reka nkubwire uzagera iwawe cyangwa uzagera iwawe sibyo uhereze mu mere wawe cense urebe katayigura ziranga umukinnyi mwiza ngewe rero kugira ngo umenye ko ndi umukinnyi mwiza cyangwa kugira menye umukinnyi mwiza mbirebera ku bikorwa arimo gukora icyambere no kumenya aho uri no kumenya ibyo uri gukora no kumenya ko wambaye no kumenya hehe nari wari uri hehe byari ubwo twakinaga ubwo mwakinaga ngewe nawe turi kwakitinga twari turi nari ndi umwana uri umusaza ubwo naho twari turi nose namubwira ko ikimara ngo twari turi ngo nari ahita nambwira ngo mavuge okay twikomereze hari video yamperutse kubona uri gukina umuntu aragutengwa akebutse gucyara kubura wari wagiye he akibusara rero hari ahantu ikintu twashaka kugaragaza hari igihe wowe n'undi muntu wenda muba mugiye nko kurwana n'undi sibyo cyangwa n'abandi bantu noneho wowe ku ruhande rwawe we akaba azi ko muri kumwe 100% ariko ku ruhande rwawe ufitiye ubwoba nyine tu rero yaravuze ati ngo arafa ngo twabishobora ngo badushoborara ahindi cyane bo yabwiraga ubwo nyine wosinge wowe kubyego twabashobora batipe batatu mane turi babiri nguri grand frère wanjye nahise muhubuka da yani ko byagaragaye nyine akabazo ka sa nkaho turi kubona ku musozo ku myaka ya 21 so uko yitwa nde data buku nubwo arega nakubwiye ko atinze twagitaritse kibazo reka maze nyigusubize nakubwiye ko mfite imyaka 21 kubera ko iyo myaka yemerera umuntu gushaka ubu abantu bari no kuvuga ngo iki gipeti gishobora kuba cyarashatse wapi nango rero kuba iyo mba ntarashatse wenda mba nzi izina rye nyine tu nango nzi izina rye ndavuga uruguteretamo uruherukamo ryari duherukamo ryari ashize nk'icyumweru fiance yawe yitwa nde nawe n'umusitari ubuse muvuga ntabwo wabonye no muziro ntabwo wamubonye yakubye kashonje abasheri uramenye ntabwo ngiye kwitangada tugana ku musozo Dr Nsabe numwe mu bantu navuga ngo bari kudohoka mu ntara bakinjira mu mujyi wa Kigali ariho hamureze umunsi wa none gukora mu karere ka Musanze ejo wazamuka ajya ku rundi rwego niye support yawe uramutse ugize amahirwe yo kumenyekana wagaruka hasi ugasupportinga abari hasi ikintu cyambere jewe aka kanya kariyeri yanjye nubwo ikiri hasi ntabwo ejo nejo bundi nyine tundabizi kubera ko nta mahirwe nyine tushobora kubona sometime nzamutse sibyo nkagira aho ngera nyine nanjye rero support natanga hano mu mujyi wa Musanze nk'ahantu nakuriye ahantu nanavukiye ntabwo nakunze kujya ahantu handi atari hano nge ntabwo nagize amahirwe yo gutembatembera ngo ngene mu yindi miji aha navukiye niho nakuriye nahavuye gake cyane gashoboka rero support yanjye natanga mu buryo bwose nshoboye mu bushobozi bwanjye bwari bwose naba mfite muri icyo gihe nafasha buri muntu wese wigeze wumva ko impano yanjye itazampfira ubusa icya kabiri nakwereka buri muntu wese ko mbahesheje ishema hano mu mujyi wa Musanze ntabaye ikintu mu Mana hari igihe umuntu aba umusitari hari n'umusani wo hano Musanze wabikoze ndababara ariko sinamuvuga bamukoresheje interview aravuga ati baramubaza uvuka he nje ndabiza avuka hano Musanze arangije aravuga ati ngo ngewe runaka
ubundi ubivuze wavuga ko mvuka ni Musanze sibyo ni naho navukiye ariko ntabwo ndi umuhanzi w'Imusanze niko yavuze arati ntabwo ndi umuhanzi w'Imusanze ijambo yavuze we ubwe yahita yimenya aramutse abonye iki kiganiro yaravuze ati nge ntabwo ndi umuhanzi w'Imusanze ndi umuhanzi w'u Rwanda none se ntibishoboka ko waba umuhanzi w'Imusanze ukaba uri umuhanzi w'u Rwanda ariko uvuka Imusanze ndetse uri n'umuhanzi wa Musa birashoboka cyane rero icyo nabwira n'abasani mbese muri rusange ntango kuba umusitari byatuma wihakana ahantu uvuka ugomba kwemera uwuriwe Kigali no murwa mukuru pe turabyumva ariko ntango kwemeza abantu ari ukuvuga ngo niho wavukiye cyangwa ni ibintu mbese niho ubuzima bwawe bushingiye wapi rero ikintu navuga nuko njewe ntabwo nzihakana Musanze niho navukiye niho nkorera ibintu byanjye nina nagafata niho nzakomeza kubikorera ya nicyo navuga nanze gusoza cyangwa se kwinjira mu kiganiro no ku mazina yawe bwite nyirizina kuko hari umuntu nshaka kugarukaho twagiye twibye mu buryo bwa gihanzi okay mbere nambere kamageza akarimbo kanjye gashyashya babanze banagashake bamenye ibyo ari byo yeah. Okay, focus baby. Dore noneho ndaha, dore naje, imfite rwa rukundo batera basarura fire, shiramo ipata, ngaho shakaga later tugende, dore wangize blind silenge, oya shakaga time duhuze, ishire kuri vibe nkoreze kuri oya ntabwo wandeka nanjye ndakwizera nzaguha urukundo ntuzigera ubyicuza ushaka ka gifti gukubira ka message call night uko nori serious bimuma amaso nkakwamira hasi ushaka ka lifti gukubira ka message call night uburyo uri serious bimuma amaso nkakwamira hasi okay garukira mfite note Baby good up, jumba ko comfort now te. Garukira mfite now te. Baby good up, jumba ko comfort now te. Okay. Sisi hagije uriya. Uwo niyo muhanzi ndimo. Ubikunda se kumbwira. Ntabwo twibwiye. Mbo amazina yanjye ya nyayo nitwa Iradukunda Arafat. Mvuka hano mu mujyi wa Musanze amazina y'ubuhanzi banyita Oranki. Yeah. Yes, tugana ku musozo ubutumwa wahereza abantu bagukurikiye kuri ILC Rwanda TV. N'ikintu kiri ku mutima wabasangiza. Ikintu oreka mere ko kindi ku mutima. Ikintu cya mbere kindi ku mutima ubundi nyigeneye abantu bo mu mujyi wa Musanze. Niba mubona ibihangano by'abantu bo hanze uburyo basupportingana n'uburyo bakora ibintu byabo nimubitekereza ahubwo mwe mukareba ku bintu bimaze kugafata ngo nibyo muhaye agaciro niba ubona kuba wasupportinga umuntu bikugoye ukeka ko nukenera gusupportinga ari ndu uzagusupportinga kandi ubona mwese muri abantu bameze nkaho bagirana amashari support yawe ntabwo ari ibintu birenze niba no kuvuga wenda megabyte zo kuri YouTube uba waziguze kugira uzikoreshe kuri YouTube gukora subscribe ntabwo ari ibintu birenze nta mafaranga ubutanze ntanga ro kubipurchasinga ngo urabiguze cyangwa ukoresheje credit card yawe mbo rero mwihangane mukubitinze ibipfunsi muhomora inkingi mutange support nk'iyo ngiyo ntabwo ari ibintu birenze uce ni ikintu nabagezaho nyine tu nk'abantu ndetse n'abandi bose muri rusange nyine mu gihugu cy'u Rwanda ikindi kintu nabwira abantu bari kudukurikirana nacyo ubundi ni nk'ibyo ngibyo ntanga ari ibintu birenze bajya bagerageza badusupportinge nibe wabona koko dushoboye ndetse ntabwo byabura kuba dushoboye kuko tuba twanabishoyemo imbaraga nyinshi bajya bagerageza badusupporting ya ikintu cy'ikintu nababwira dushimire mu mwese mwaduteze amatwi kuri ILC Rwanda TV mushikira impano cyashya ndaje mbereka ka video kabasore bagize muri batanu twakiriye kuri ILC Rwanda TV ni muri generation imwe bose ni talent zikizamuka uburyo bagendamo uburyo bafitanye urukundo ariko bamaze gukora benshi urasenyuka tuzacukumbura tumenye ikijya mbere ese kubera iki yumwe amaze gutera intambwe ajya mbere atagaruka inyuma ngo azamure abasigaye ciao